Muraho neza. Nk'uko mubizi nyine, nawe ushobora kuba wareba ikintu ukacyibwira, ukamenya uko bimeze cyane. Ugiye nirukanka hirya no hino, ngenda mbona abakinnyi batandukanye bashobora kuba baryoshya filime. Ndavuga ati: "Bano bakinnyi reka mbazane, turebe ko twakora ni challenge kandi irenze cyane, kandi Abanyarwanda bakazayikunda cyane." Urabona ni abakobwa beza, ni abasore beza bari mu cyitegererezo cyiza. Murimo murabareba, uri kumushaka kuba abakunda se cyangwa ukanabareka, wenda ni ibyawe, urumva. Ariko ikintu ngusaba rero, ibuka gukanda subscribe kuri iyi channel ngiye kukubwira ahangaha. Ni ukuvuga ati nakomeje kuba nagenda ndeba ama content y'Abanyarwanda, ndavuga ati izi content nanjye ngomba kuba nazikora se cyangwa nkazana iyi challenge yanjye kandi nyicishije mu bwenge bwanjye. Ndavuga ati nibwo nifashishije nyine abakinnyi bose batandukanye, bose bazi gukina, ndabazana bose twihuriza hamwe hano kuri kamera. Mugihe ngo murimo murababona, baraza turaganira. Tumaze kuganira, ndavuga ati reka bo kugenda, ndavuga ati reka mbakoreshe akantu, wenda nereke Abanyarwanda, nereke n'abandi bo mu bindi bihugu nyine hose. Rero nibwo nisanze mpita mvuga ati reka mbashyire kuri kamera. Ndavuga ati aho ni sawa cyane. None ahangaha ngiye kujya nsoma, umuntu aze atashye Abanyarwanda, agire icyo ababwira. Nyuma yaho mbabwire umushinga nshaka gukora, kandi ndabizi muzawukunda cyane. Ya, umuntu bita Gasaro Teta yaza hano akabwira Abanyarwanda icyo agiye kubahereza. So guys, nk'ibisanzwe nitwa Gasaro, nje kubazanira umuzigo wa danger. Noneho bro, ubu tuvugana, banza ukore subscribe, share, comment, ibindi turabivugana nyuma. Iyo ni byiza cyane. Urumva ko uyu mukobwa w'Umunyarwanda agufitiye imizigo ya danger agiye kujya guha everyday. Rero mutwitege cyane, ariko ndaje ndacyabahishiye ibanga aho mugiye kujya mudusanga noneho yizewe noneho cyane. Amo twajya ku wundi wa kabiri, noneho tukajya kuwo bita Akarabo, nawe yaza akatubwira, agasangiza Abanyarwanda uko bimeze. Yeah, hi guys. Nk'uko mubibona nitwa Akarabo. Tuba tubafitiye udushya dushyashya dushaka kubagezaho. Ya, ni byiza cyane. Urumva bamwita Akarabo, akaba afite udushya twinshi cyane ashaka kuba yabagezaho. Mubitege, dore ngaba nabazanye, mubitege ngaba nabazanye. Noneho reka tujye uwundi wa gatatu. Ndashaka uwo bita Niki, aze nawe atubwire uko ibintu bimeze hano. Rwose muramubona, ni umukobwa nawe ari aho ngaho nyine. Sangiza Abanyarwanda icyo wumva ushaka kubabwira. So guys, Kumva, urabona ngo uyu mukobwa ageze imbere ya kamera aratetera, kuvuga biramunanira. Urumva ubwo nakora ibindi bintu bizagenda gute? Urumva ntabwo abishoboye. Urumva rero mutwihangane kuba nta kintu atanze aha ngaha. Turakomeje kugenda tureba abakoranabushake bashobora kuba bajya imbere ya kamera bakaba babasha kuvuga. Murakoze cyane kuba bagaragaye muri kamera, ni byiza cyane. Ngo twagiye kuba bita kuri Pamela, nawe aze hatubwire uko ibintu bimeze. Muramubona ni umukobwa mwiza cyane, ni uw'icyitegererezo. Reka banza biyereke. Pamela, ni icyo ushaka kubwira Abanyarwanda? Hello, hello, nanjye nitwa Pamela nk'ibisanzwe, ariko nyine mbere yo kubabwira ibindi, banza ukande subscribe, ukore no kunzogera, ubundi tujye tubana buri munsi. Murakoze. Ya, niwumva ngo kanda kuri subscribe, kuri kwa sibyo nukunda biguza, ariko nyine muratwihanganira nyine. Urumva nyine ni abana bakiri hasi nyine, bakiri kuzamuka, ariko nyine urabyumva nyine. Urukumva reka tujye ku wundi wa gatatu, nako uwa kane, munyihanganire. Ngo bamwita Motari. Motari, niba atwara moto simbizi njyewe, kuri kumva Motari. Hi my people, mu bisanzwe ni Motari, mbazana imizigo ya danger. Noneho ikintu cya mbere usabwa, urasubscribe, sharinga nk'abantu nk'icumi, kugira tubane buri munsi. Umwita wa Motari. Yo. Ya, Motari, kuko nawe uzaryana abana, ariko nyine ntari. Urumva mwita Motari, nawe agufitiye imizigo myinshi cyane agomba guha Abanyarwanda. Utuntu tukimara kuva kuri Motari, tugiye ku wundi wa gatanu. None ngo bamwita ngo Ndabana cyangwa Ndabana. Nawe yaza nawe Yawa, akabatamo. Mbere y'ibindi, banza subscribe, share, comment, komezanye batama imizigo ya danger. Bamwita Ndabana se cyangwa Ndabana. Kuri kumva uyu nawe ni Umunyarwanda ufite creator content imeze neza cyane, agiye guhereza Abanyarwanda cyane. Ntabwo dutinya kuri byinshi cyane. Reka tujye no ku wa gatandatu. Reka twakire n'ubwo bita ngo ni Gasaku. Gasaku ubu ngubu kuri kumva naze nawe twibwire uko bimeze. Yeah man, so my people guys, ni wa muhungu Gasaku, umuhungu wari isogisogereza n'isombe n'utundi tuntu dusa natwo. Nkaba ngusaba gukora subscribe kugira ngo tubashe kuba twagendana neza. ugakora na comment kabisa, mudushyigikira. Niba mudukunze, muturebe kandi mudukunde. So my people guys, ubutaha nzagaruka mu bizuru bya kamera tumaze kubatamo umuzigo wa danger. Ya, ni byiza cyane. Urumva umuhungu Gasaku afite imyuka, byumvikane ko nagera no kuri kamera azaba afite imyuka imeze neza cyane. Ariko ndacyari kuvuga, abantu muri kumvugira n'inyuma, mwihangane mwivuga cyane. None reka tujye kuwo bita wa karindwi, bamwita Piston cyangwa Piston, nawe yaza hano nawe akatwibwira. Piston. Jamani, jamani. Piston nawe uri na shehe. Ah, nk'uko mubibona, dore uyu munsi nyina yagura akantu, njye nabaye shehe. Uri shehe. Wallahi, sangiza Abanyarwanda. Okay, so my people guys, nk'uko mubibona, njye nitwa Pisto nk'ibisanzwe. Nkaba nabashishikariza kureba ibihangano tuba twasohoye, YouTube channel ni Gasoro Comedy. Dutebo subscribe, share na comment, ubundi duhuze. Cyane, byiza cyane. Urumva Umunyarwanda hano agufitiye ibintu byinshi cyane agomba kuba yagutangariza. Rero reka tujye kundi wa munani, ngo bamwita ngo Joshua, niba ari Joshua, nawe yaza akatwibwira, kaza nawe. Mwiriwe Banyarwandakazi, nk'uko mubizi nyine nitwa Joshua. Tuje kubatamo imizigo ya danger, ariko mubanze mudukore imizigo yacu nyine, mudufollowinge, ubundi twikomereze. Urumva uyu nawe ngo arashyushye, nawe ngo arashyushye, ariko nyine ewa Abanyarwanda bafite content ombo. Tukirangiza gusoma none reka tuganire ukaganiraho gatoya. Noneho tugiye kuba twaganiraho, hari akaganiro nyine najya nyine nsangize nyine Abanyarwanda nyine. Ni ukuvuga ati murabizi ko twajyaga dusa nk'aho twakoreraga kuri Gasoro Comedy. Ubu Gasoro Comedy ubu igiye kuba ihagaze nk'amezi nk'abiri yonyine. Ahubwo noneho kuri konyine naricaye ndavuga ati none ubu ngubu dufite indi channel tugiye kujya ducishaho filime z'Inyarwanda gusa. Iyo channel bakaba bayita Filime Nyarwanda. Iyo channel rero uzayanyarukiraho, ugende ukore subscribe, kuko urumva nawe ugiye kujya utubona cyane cyane. Urumva nawe tugiye gukora cyane. Iriya Gasoro Comedy yo ntabwo tuzongera kuyikoreraho, igiye kuba ihagaze nk'amezi nk'abiri ngo tujye gukora kuri iyo ngiyo yindi, ariko nawe muzayikunda kuko ibintu bigiye kuhabera ni ibintu byiza cyane. None rero buri Munyarwanda ahangaha rero birasaba kuba afite ibyo azakinisha, ariko nyine ibyo ntabwo nakagombye kubivuga. Ariko nyine impamvu nyine Gasoro nyine Comedy ishobora kuba ihagaze ni ukuvuga ati hahinduwe content nyinshi cyane, dukora ibintu bitabaho, ugasanga ejo content dukoze ntabwo twongeye gukora, ubundi twarayicanze. Ubundi mbese muri makeya urumva rero ubundi cyane biba ngombwa ariko ko washyiraho igihangano kimwe, nta kindi gihangano ushyiraho, Abanyarwanda akaba aricyo bakumenyaho. Rero urumva rero biba ngombwa yuko baduhagaritse, baba bamaze kuduhagarika, ubwo nyine baduha amezi 2, ntabwo tuzongera kuba twayikoreraho. Tugiye gukora kuri iyo ngiyo yindi. Ubu niho mugiye kudusanga, ubu niho tugiye kubarizwa kuri filime nyarwanda gusa zonyine, nta kindi kintu kirimo, nta comedy, nta kika. Ariko nyine ushobora kuba utazanabikunda, ukaba wanyarukira no ku yandi ma channel nka Mwenyewe Comedy, nawe ukagenda ukaba wakora subscribe, ukanasharinga, kuko bizaba ari byiza cyane. Okay, teke niba waduteze amatwi ukaba wumvishije ibyo twavugiye aha ngaha, ujye gusigamo imburamutima zanyu, ukaba wakanda like, wibuke no na subscribe, wibuke no gusharinga, wibuke no gukora ku nzogera kugira ngo tujye tubana kuri iyo channel yindi tugiye kujyaho. Ubu ni ukuvuga ati guhera ubu ngubu, reka oya, guhera ejo ku wa mbere hazajyaho filime na koni comedy yo mu ijoro, ubwo ku wa kabiri hajyeho Bushari mu ijoro, ku wa gatatu hazajyaho iki kiganiro, ku wa kane hazajyaho n'indi comedy nagize gutya mbamuye ahandi hantu y'abajeni, barambwira ngo mbamamarize, nayo ngomba kuyishyiraho. Urumva ni ku wa gatanu, ngo guhera ku wa gatanu kugeza nako guhera ku wa gatanu nimugoroba kugeza nimugoroba, bugacya mu gitondo ku Isabato. Izo tariki muzazifate, ntabwo tuzongera gukora, ahubwo tuzongera gukora nyuma yaho ku zindi tariki nababwiye. Nyuma y'amezi 2 yarangiye nibwo tuzongera gukora, ariko turacyahari twe, dufite channel nyinshi cyane muzadusangaho kandi tuzakoreraho kandi mukabikunda cyane. Murakoze cyane.